Wowe kwiga nta soni. Nari nzi ko uriya mwana yose ko nabonye bikomeye. Kubera iki? Ndabona amakanzu. Kubera iki? Aha nta kibazo. MM Music. Ba witonde. Iki se kandi? Ujye hehe? Ese aho twavuganye ntabwo Ba uhazi? witonde, banze wumve ko yasohotse ku zimeze. Ah, okay. Biravuze ngo Umva, utongera kunkora nka bya bindi. Ntabyo ngukora. Ubwo nkwerekeza nkuramo inyuma nkaho ndi umurizo. Banza wumve, ndaguha yanjye umwite wumubwira. Yumva neza. Ushiye twari dufite ahantu ujye kure umukobwa. Baguha ibikoma, ujya mu bikoma. Unywa ibikoma, wajya mu kintu zakuzanye. Ntiwatura umwana ku mugwenjeza. Ahangaha bimeze uko, ahangaha bimeze uko. Noneho ndaje. Banza wumve ahangaha. Ndaje Ugiye ndamuzana. kugenda umuzane, mutete mwemeze fresh, Yego. ubundi nawe mweme abihebe byagutahe, ariko ntujye mu bikoma ngo unywe wajye mu kintu zakuzanye. Nta kibazo. MM Music. Urabona atari sataniki Imwe mbi. Ndebera noneho ndagapfa iki gihe wagira ngo ni inzoka iri kumira iki. Ariko mwe ko muza mwububa bimeze bite? Photo. No be juju be that. Ko mutavuga na Umeze neza. neza kuza mwububa iyo mukomanga umuntu akabaha akariro. Si gukomanga ni icyaha. Ubundi se mwari muri kugenda neza? Ikintu cyari kituzanye rero. Nyine cyari kibazanye ni Nyine iki ko cisha mutakivuga? makeya. Kubwira. Ubwo nimumbwire ndahazi. Umva rero ukuntu Yego. hari umuntu urumva Yego. yaje kuzana ibintu by'ururova bigwamo. Ururova. Se nta rova utunga. Murasetsa. Niko bimeze. Mubajama benshi abo. Ahubwo se waba umbaza ngo uramuzi? Ntawe nzi, kuko sinkeneye no kumumenya. Uzamubona rero, numubona uzamushima. Ese kuki mutaza nanjye ngo byibuze mumenye? Nese mukwereka se? Munyereka ndamubona, mfite amaso abiri rwose. Reba hano. Jesus. Urabona ni agasore keza kambaye umva. Reba ariko. Uyu se ntushaka kunereka? Kunaka ntabwo ari ikibazo. Maze n'inka iri hariya, dore turaza gusaba mu kanya. Ikibazo ni Iwacu izi nka zihari uko zingana. Kunaka si ikibazo, ahubwo ikibazo ni urukundo. Iwacu inka zihari uzi ukuntu zingana. Rero ko nawe wacisha makeya, rove rove bigahurana n'indusitani, nawe urabyumva ibintu bigacamo neza. Inoti zibara amafaranga nta kibazo. None se urabona umuhungu wanjye hari ikibazo? Ubwo se atagifite n'ibyo. Nta kibazo rwose afite, mujye mureka kugorana. Reba ni muremure, afite nyashi, afite Wa mugabo Imana idumbeshye mu rugo yuko ngiye guhaha. Ahubwo ni wowe. Twigendere. Oya, mumworoshye, mumworoshye gato. Bano bantu bite? Hari Dore ibyo ngo aya maniga ngo yari yaje Hari ibyo kutunyega twajemo. se. Ndi kubona babiri. Uje gutereta ni. Dore ngo Mbese ni ntabwo uri kumubona, cishamo amaso Ni wowe uje urebe. gutereta. N'iyi pano wajyaga igura 600 mu Iyi isoko. pano irahenze isigaho. Asigaye arasana ufite. Iyi ni pano ni nziza rwose, ni nziza cyane. Reba ipantaro iteye ipasi. Reba izo nkweto yambaye ukuntu. Oya, banza urebe uburyo usa, urebe n'uburyo Melina asa. Ese si byo byiza se? None se igice cya mbere si urukundo se? Nawe rero wamushutse uramushorera ngo umuje gutereta. None se hari urugo rutagenda? None se ubu Nta rugo ubona bose rutagenda. batameze kimwe. Twese reba Hari ariko. uyu, hari n'uyu nguyu. Ibe n'uyu urabona nyine ko agaragara nk'umuntu. Ariko reba igipantaro uzageza imbere ya mama wawe. Ariko mujye mureka ibintu, ariko tubigenze rwose. Genda bajama, genda gake. Urukundo Mujye rero. mureka ibintu tubigenze. Urukundo None se kwanyu. ko mukunda nzabizi? Umva nkubwire rero. Waribeshye ushakira ahandi. N'ubundi ndabona uri kuvomera mu Kivu, sibyo? Ngiye ndigendeye, nta kibazo. Tuvane. Genda nyine. Ariko n'uyu nguyu mu kanya araje agende rero no Urabona uri umwanya. wagira umushumba ukundi umushumba nazo. Nanjye namwikundeye. Wamureba. Ukunda nde ariko? Ukunda nde? Reba ipantaro. Ndetse ndabona agapira ari kazi. Winkoraho. Yitwa Don't nde? touch me. Ahubwo nguyu. Don't touch me. Genda ubwo pfusha umukozi. Kanigende urwo muranya. Genda ihute. Kwemera uriya muntu ni muzima. Ndebera nawe mwana. Tujye kwireba. Amaniga y'iyi minsi tujya kureba wa mugabo mwana. Reba n'ubu nkoreye. Reka nkagutoragurire. Umva, noneho uriya mugabo Tugende twigendere. mfashe. Rebera nawe ku izina ry'Imana. Ngo yaraje gutereta nde? Inde? Ahubwo usigaye warasa. Ariko buriya aranzi. Ese buramumaranye iminota ingana iki? Umva mani, nuko hatungutse. Nari ngiye kumusomera. Niherekere. Nako yambaye kagatakara. Umva. MM Music. Ubundi wowe bimeze bite? Nta kibazo. Wowe kwirirwa nta Reka mbwire. Njyewe bambwiye ngo nta mipano wajyana mu nzu yawe inka, mpita ndirwa mpita naha ngo na mipano ngo wajyana mu nzu y'itari guhera. Mbese kunkura mu rugo ukanza hano ngo ugiye guhushiturira icyana, ubonaga nta mirimo mfite yo Nari nzi ko gukora. uriya mwana yoroshye ko nabonye ibikomeye. Kubera iki? Ndagura amakanzu. Kubera iki? Aha nta kibazo mbabazi. Ndaguha 1000 ntacyo, ndaguha 1000 ntacyo. Ndaguca inzoga. Ndaguca Nta inzoga. kibazo, nta Ntabwo- kibazo. Ahubwo tugenda uragura Nta- iyangahe ubundi? Iyo Tuve hano ushaka unabyemeye. iyo ushaka Oya, tuve aho unabyemeye. Uragura iyangahe? Ajya mu kindi nanga. Ntabwo 10,000. Ndabiguha nta kibazo. Urabimpa? Nta kibazo rwose. Urahira ku izina Nta ry'Imana. kibazo. Urabimpa? Ubanze nk'umukufi wazaba kugira ngo basi wizere ko ngenda. Uzane nawe. Uzane. Ngenda umukufi. Asoni. Wa Ngo zahabu. ntuburira ngo nyirada ngo mfite ngo zabashe. Mama yawukuye mu Bwongereza Ehe. akiza. Mwigura senkani n'ubu feke ngo ni gato ugura 50,000. Ehe. Ngo nyine harimo mitsingi 10,000 ngo nyine ukaguma 40. Ehe. Ubwo nawe ubutaha nyine. Nayo ntayo nzaguha ngo nyine bagi. Nta kibazo, Yarangiye. nta kibazo. MM Music. Ngombe. Hanyuma se iyo uzananye n'umuntu ntumusuhuze nta kibazo. Usuzuza umuntu uko ubyifuza. Ya. Aya muhobera agirirwe none umugwaje Mbese uradutegeka, turakora ibyo Ajya dushaka. muhobere. Ubu se urabona nishimye muhobere nyine. Wumveho. Nta kibazo. Muhobere nyine. None se amakuru yawe? Makuru ni fresh kabisa. Mbaza ukuntu umucikanye uyu. Yarabaye iki none se? Nta nubwo Ubundi wabonye niyo ko yayo. twakira. Reka mbwire. Amaso yuko ari kuzenguruka bigenda. Reka mbwire. Njye ndakubwiye ngo Satani Oya, ni fata ibiremwa iyo by'Imana none se- yashyizeho, ibaha power, ibaha imbaraga. Ako se ako rero namwe rero sinzi boruza. Hanyuma se ko mwatutindije aha ngaha mutuvuga ngo muraje ibyo byagenda bite? Ntabwo uzi ibintu byatubaye. Abaye. Hariya hirya hari hariyo tujama Ako tw'amafuti ngo twari tuje gutereta sha. Batereta nde? Ngo njyewe ra. Ya ntabwo bwari wowe Batazi wasanga. ko nifitiye mara. Ariko turabakubwira ishumi yanjye. Turababwira Noneho hari n'undi harimo munsi. uwambaye ipantaro. Reba abo. Ibaze ko akunyuze wese. Okay, nta kintu bitwaye. Ipantaro irimo irahuha umuyaga. Hanyuma Batazi. nyine kwenga ibyo bintu byorohe sibyo? Hanyuma gatoya ubwo niba basigaranye nta kibazo. Reka mbwire Satani. Reka mbwire ntuze we. Reka mbwire. Nyine Hadideza yari yaje nyine ngo ije gutira uriya mususu twari turi kumwe. Uzi ko uri mwiza se? Ko mbonye inshuti yanjye Mejigiye na Emeline se, wowe nakunda witwa nde? Nitwa Eliane. Oh, Wewe witwa nde? nitwa Juju be that. Eriko. Twumva Inshuti ko na amazina Meji. yamane kuva kera muri za 2002 turi inshuti. Ko ntabwo nsanzwe mbabonana nyine yajyaga aza kureba sisiteri. Gusa we ntabwo mwazanaga. Nabaga mu birwa bya Maurice muri ino minsi. Eh, Ntabwo nabaga niwe inaha. nshuti ye yambwiraga yabaga Yamane hanze. kabisa muri Qatar. Ni byiza. Ubu wigeze none se Urabona atari Satani. Imwe mbi ndebera noneho Cyaza. ndagapfa iki gihe. Wagira ngo ni inzoka iri kubira iki. Tugende aho uzi ko umuntu ambaye telefone. Nambaye ni 078. Tugende nyine urazimera hariya. Komombe. Ewa cyaza kabisa uyu munsi mbanze nambare n'agakoti kanjye kuko ibige Twagiye ureka nkaguha keya ariko. Ariko ye ako wari ubizi neza ko kuva nava hanze ari bwo bwa mbere duhuye. Ako nta n'ikintu bitwaye. Hanyuma se wowe usize nta bintu by'ingaru biri buze kuzamo Eka nta bintu mani twakwitoma buriya bukecuru n'ubusaza tuba twabuze. Noneho okay noneho hari ikibazo si uyu munsi noneho nje kukurarana. Nta kibazo gihari. Iya, nta kibazo. Ntacyo. Okay noneho ibyo ntabwo ari ikintu, nta kintu bitwaye kabisa. Turakata twerekezayo. Hari ikintu bitwaye? Hariya turajyayo. Muri iyo hoteli. Muri hoteli. Ya yindi. Iya. Okay, ndabona base natanze ariko yamaze. Niyo yaciyemo sisa. Okay, hari ikintu bitwaye se? Hanyuma kugira ngo ubize no korohamo mbebe. Hanyuma ubwo kandi nanakwiyame sinongeye kukubona n'utuntu tw'udusoresore. Ubwo niyiziye noneho n'imbunda izavuga. Hanyuma rero rero muyana tw'uburyo ndubwiye. Mba nkufite, mba nkufite. Okay, mom bebe. Hanyuma rero ubwo ikintu gisigaye ni iki? Okay, twigendera ikintu twese. Ntacyo bitwaye.